nshyashya y'igihumbi nayamuhaye. Katubwira mbwira nimero yanyu hamagara. Mbwira nimero y'igihumbi se. Kusekazi. None se reka ngo bazamugabo. Igihumbi kigira nimero ya ku buryo gihamaga. Numva ubuzima bwarahindutse uraryoshye. Nakuri nyine umaraho ntakisha. Mboneka byakurebye nta kibazo. Simbona sigiye kubimaraho. Semusha. Noneho wabuza agashya. Nuzamugaga ngo Teresa. Byagenze ute? Yego kwasigaye yitwa Teddy we. Ubwo yageze Kigali muzikoraye. Nonese uso usigaye gukora iki none wo? Yego ko mana yanjye. Ni ibintu biraho ngo nyine bisanzwe. Use kubuje guhaho ukerewe ubwo ngubwo. Abana saga ku ishuri bati. Abana se haracyari karariko. Saa imwe n'ibiraba bihiye. Shaka nawe warabuze waramaze ibisaza kumahira. Sinzi uko byagenze. Wowe hari ikibazo ndaza ariko ubwo nakazi kenshi kaba katumye nyine naza tu. Hakomeze neza rwose ndabona akazi ari akazi. Hose barabigenjeje gute? Urebye nyine ni bisanzwe ubwo nyine barimo gushakisha ngo ndebye byo ko ni bisanzwe narebe nyine tu. Mabya nyine ndabona n'ikirere gihindutse. Shana nawe none akavura kagiye kugwa. Reka ngende nyine nuko nguko. Nese kugiye utanyishyuye? Mabya nakwishyuye. Wiki? Naraguhaye mbere. Simada warasaze. Wanyishyuye? Uri serious? Amafaranga yanjye mana kugize unyishyura naso. Uraje ngewe nambazaga ibirayi nangahe mupimira ibirayi ungiro bire utangira kuganira na amafaranga wigize umwe. Nayaguhaye mbere yuko umpimira. Yesu ukiri ibiciro. Wamaye amafaranga wowe? Ngira ibiciro nayaguhaye. Akabona wigize abatubuzi koko. Ukaza no gutubura n'ibintu byo kurya. Ego se mu mufuka nyura bana. Ahubwo reba amafaranga yanjye amafaranga arimo rwose. Umva ndakujwe murahe. Na amafaranga ari mari. Amafaranga yanjye wayasigaye. Amafaranga yanjye turebe mu amafaranga. Umva we. Umva. Unayigwa inota igihumbi cyasha madam. Nukuri kwimana munano na amafaranga umaye nukuri. Reba murebe Nisanga maracurisha amafaranga menshi asa. Nuko ina amafaranga umaye. Okay, ngakira ibirayi byawe. Ariko warasaze madam. Singa ibisi ibirayi se byashije. Ibirayi byo basize muri kira gikapo cyawe unamenya bihamuriye ibiki. Namenya muri akira ibirayi byawe ntabwo ko igihumbi ntacyo naguhaye. Umva. Ndakujwibura ndagukingira namuhariye. Urasohoka n'amafaranga bikoresi. Ngabikore. Umugore nka wundi ngaba bikore. Abagore barabitanga. Uramafaranga yanjye amafaranga. Akira ibirayi byawe. Ese ibirayi wasiye muri runo rutete rwawe namenya harimo ibiki. Umukirana azanga mu bino birayi. Yabyemera se. Urashaka rero ufite naguhaye. Nukuri kwibana amafaranga wamaye. Uraje urambwira uti ngirayi nangaho ujya kumbwira ubugambo bwawe budafite agaciro umbwira ubujajwa uraje ushaka kugera utanyishyuye. Ariko se none imibare kubanye myinshi akakanya. Uyise ubyibagirwa ko naguhaye. Nese kunsasa ubonye. Hari ikintu mva. Nyirushe n'amafaranga ugufite uza kunugura. We nibiki? Nawe ngira abamuturanye. Dore uyu mugore aje gufukugura ibirayi aha ngaha arangije yajya mu tujya mu bintu byo kuganira arangije ashaka kugenda atanyishyuye amafaranga yanjye. None ntabwo arimo gushaka. Akoze bareka ngo ubwize ukuri. Wewe muhaye amafaranga uyu. Akimara kumbwira igiciro. Nahise muhereza igihumbi. Ese yanyishyura nate ntabwo ibirayi.
nayaguhaye kuko abwiye ngo ni igihumbi birabiri ubu ndabwirwa n'icyo uvugisha ukuri ko ninjye uri kuvugisha ukuri ninjye uri kuvugisha ukuri singaho wowe ngo ninjye uri kuvugisha ukuri nawe ngo ninjye uri kuvugisha ukuri ubuse ndabikemura ne yaka kagwenda agashwanya gusa nawe Yesu urumva nahomba none se ariko uzike amafaranga igihumbi ariyo mba ndibwunguke birashoboka ariko rero wa mugore ubu koko amafaranga urayamuhaye nayamuhaye basi ni ukuri nayamuhaye njye yambwiye ngo ni ibiro bibiri ngo igihumbi tuza mwe abaguzi musigaye mufite amacabiranya menshi bafite amanyanga musigaye muzana none mwese muranteraniye se ngaho nsaka aje nayafite njye ni munsake ubwo wabona kaje nafate ukaje bishasha wamuhaye inote nshyashya y'igihumbi nayamuhaye mbwira nimero yanyu ihamagare nimero y'igihumbi se kusekazi none se reka mubaze ya mugabo igihumbi kigira nimero ku buryo gihamagara numva ko utsinzwe uratsinzwe igihumbi cyawe ntabwo uzi nimero yacyo wowe bite shaka igihumbi cy'abandi wishyuriye umutungo ariko noneho amafaranga yasubije ko bayakiye abakiriya benshi amafaranga asa ubabwirwa n'icyo amakosa wamutuzuye nawe tukugarukeho bagira ikibazo cyo kwishyuza kabiri cyo kwiza urumva njye ubu se mfite abakiriya bangaye ku buryo naba nibagiwe dusanze yayaguhaye wa mugore dusanze yayaguhaye urabwirwa n'icyo yayamaye nusanga yayamaye tugiye gukoresha ibimenyetso ikintu kiriho tanga ikimenyetso cy'inote yawe ni nshyashya inote nshyashya ziba ari nyinshi cyane nakemuye byinshi ariko uru rwo rurankunze ariko ikintu tugiye gukora ngiye kugusaka ndeye amafaranga koko kuya nsaka ni amafaranga mfite ako nawe ntukaba umusore ese ukaba yaje nta mafaranga afite aba yaje n'amafaranga afite asanywe no kunugurira dore narebe nyine nta mafaranga afite ahubwo yarasanywe no kunugurira nta mafaranga azanye wowe ntabwo byumva fasha ndebe mata ururutse uwo mwana wanjye arasinziriye ntabwo urimo urabireba arasinziriye nyine umwurutse turebe mwururutse turebe hako si umwana agenda mwururutsa koko asinziriye wa mugore we ko turi kuvugana wakururukije umwana wawe arapfa ariko ubundi njyewe reka mbanze ndebe njye ndabizi ko n'amafaranga yamaye ariko reka kuremo turebe ko ufitemo amafaranga nshyashya nshyashya ikebana kuramo mata kuramo amafaranga ufite nako reka nyikuremo utanakuramo n'amacyuka yasibu ushobora kuri no kumubera cyane uje kunuburi gutuburira nasabona ngezanye nawe ushobora kubujubu rekiraho ngaho ubusa muri aya mafaranga uretse akaba arimo no mu ndimi nayo inoti irimo turabona ko harimo ibiti irazingazingiye kanze turebe reka turebe umugore wawe akaba uri umutubuzi n'ayandi uri kubibona nta noti irimo none agatuza k'abanyamagambo wowe turabona hewe dore n'ayandi mafaranga arimo amafaranga nayo arimo nose madawu yamuhabonye yashyira jese aho yashyira chuka sana wowe chuka sana wabona wamushyiramo hano cyangwa wanayahekeyeho umwana simbizi cyangwa wasize kwa ukunda abagore mushyira mu masutiye we njye nasutiye nambaye wanjye wabibonye nasutiye nambaye ururutse uwo mwana ariko se nkimutayasakana zihinduye imirishyo byagenda rero ushyire indyo hariya uhamye inyo unagenda ku isoko ubundi bamwe ibyo kurya mvuga ko nishimye uramugira nyine nimutansangana biragenda gute usubira isayitwani sigane akagore urandorera dore mbese dore ko gakanura amaso kari kaje yewe ayo ngayo naya kose wa mugore we reka nkubaze uwo mugore we yaduhaye amafaranga yo kwakangiza kakavuga gatubure kajye kuyangiza gusa nta n'isoni ukaje manuka cyane bihuye ntuzayangarukire hano ugira pavu kantu k'agatubuzi gusa burya mwaragowe abacuruzi ese n'ubu ubibona seraminduye umusazi hano bwa sawa mugira umunsi mwiza sawa urakoze nawe